Ibi biraho noneho ko bigiye kuzacumuza umuntu neza neza nk'iki ngicyo kuntu gisa ku kiriya kigore ubundi nagishatse ndeba hehe hari abana beza nk'aba ngaba kirirwa kinshunaguza cyangwa gateterwa gitetse ubusa gusa uyu nguyu nancika we kiriya kigore cyo nzahita nkirukana ariko bitarambiranye ubungubu kiba kiri hafi kiri kunyumvara amahirwe nagisize mu gikoni nyine ntabwo iki cyo noneho ukuntu gisa wagira ngo cyavuye mu ijuru cyangwa cyaremwe n'ibindi gihe noneho ko atari kuzara umugore yaba yabukanye cyangwa ubona izi saha zose atari kuvuga kure mwiza se umeze ute noneho ra usore wagiye hehe ko niba atuje cyane gute ntabwo wari uri kuvuga hari igihe biba ngombwa ko umuntu afata akanya akitekerezaho cyakugendekeye bite se buriya rero umugabo mwiza sari isa n'agasuzuguro n'agasumbutso n'ibindi bisa na byo ndaho gusuzuguye se kandi mukore mwiza ngende mpite mubona izuru ndikureho ko dore na digrose rega ntaheruka kurya amanywa yagiye aho uriya muzamu we ntaba yicishije inzara ngo siripurize reka nkubwire rero musaga wambabariye ugapfa nkagusiba mu byangombwa no mu bintu byose mfite no mu bwonko no mu mutima nkamenya ko ngushinguye ko rero siripurize wawe umpaye iruta izindi nkapfa nkashingurwa njyewe bagashyira hano mu itaka bakarenga nkashyiraho n'umusaraba narangiza nkarira nk'ay'ingona ko mfushije umugabo ariko uzi ko buryo ugira agasuzuguro kagusumbya kabiri niyo mpamvu kigira n'imirayo nawe ugira umupfu n'ubupfapfa bukubye inshuro icumi ubunini bwawe wajyaga kunzanira ya rushati mu rugo nari nayigutumye ese ubundi agasuzuguro ufite ni uko umukozi nazanye cyangwa ni uko ubuze uburyo ugira umucakara w'igikoni aho rero niho ubupfu n'ubupfapfa bwawe butangirira gusa ndacyakora iperereza ngo ndebe aho uzarangira urabizi turakiyubaka kandi ikindi urabizi njye nta muryango ngira uhora hano ntera ibibazo ngo narwaye nkeneye amafaranga y'ishuri kereka abiwanyu bakora hano buri munsi buri munsi none nawe urimo kujya kunzanira abariwe mu kuduhumbya iwanyu uwabyaye ni kwa sarisa uwabuze amafaranga y'ishuri asa kwa sarisa uwarwaye ni sarisa ugemura n'imbeba z'iwanyu zisigaje kuzabwagura kamubaga ngo sarisa ninjye guhemba nziyahure kugira ngo umenye ko ibyo mba ndimo kukubwira bifite umumaro nta kindi usigaje erega ugomba kumenya iki ngiki wa mugore we imitungo bagusigiye iwanyu ntabwo ariyo izadutunga gusa jya umenya ko uriya mukozi namuzanye ngo agufashe imirimo yo mu rugo erega nanjye nkajya gushabika imitungo y'iwacu ntabwo yadutunga reba ukuntu usigaye ungana ni uko twabanye ungana urabyibuka uburyo wanganaga umaze kuyirya rwose ubu uragereje none nta kintu kivuze yataye agaciro wese uru rusimu rwawe ruba rworoshye kumba ry'ibya data se mba ry'ibyaso niko shaka du kadogo karame bose nitabye nyakubahwa umuvugo utembanye iwanyu havuguye imvura ingana iki ku buryo ugutembara kwerekeza kwa sarisa mabuja njye ntabwo nitwa rushati kera ntarati indangamuntu banyitaga sultani kavaga ariko ubungubu maze gutiranga muntu nsigaye nitwa kadogo sultani ariko nimarangamuntu nimara kuyibona nta kibazo muzongere mu nyite kavaga ntacyo bitwaye nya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  mbonye n'impamvu igukura hano mbese nta irangamuntu ugira ariko mabuja ntago irangamuntu ari ngombwa njyewe mfite icyemezo nandikiwe na polisi kimbwira ko ntemerewe nk'umunyarwanda nyine gisimbura irangamuntu ahubwo naranatwikuruye kugira ngo bazampe irangamuntu noneho nari uguhira ubushake gusa ahubwo riragenda gusetsa waratwikuruye cyangwa waradekaraye nyine naradekaraye kugira ngo bazampe irangamuntu mwajya muvuga ibyo muzi
Nje nasoma mabuja nasoma uzabibona ariko. Nasoma. Gose washa gukaranga icyayi? Yeah. Gukaranga icyayi. Nje ibyo byose ndabizi. Nje mabuja nzagutekera neza. Akugirirwe cuna guzuno mwana nta nubwo bugira ubwo ngubwo. Kandi ubwo natwigendereshe. Iki gihe nagize uzanya mu rugo ngwanye ngo ni umukoze. Ты не таруешь, принцип. Уранде, хунда спор, хунда спор, чан. А после он наутиренга держит, на гузе кот камня не мрис спор. А теперь спор и мрис джим. Ну как мы сидели, джопоно, на линде купилась. Надя кумба, мумба, гуя кума. Он будет сорить, если не смогу пошутку. Вакант. А, если не погенеза, не погенеза. Давизи, ну что, купдемире, сидю. Ну что, купдемире. Где вы, только купдешили, а ремни кинут там на нас. Где вы, нахуй, да, за мурикара каджим, где вы курили. Ванзум, не надо было закончить на карте. Где вы, нам было, не надо было. Уйти умереть за, уйти уйти на мутабой.
urumva cyo ni cyambere niyo ni inama ya mbere mugirishye inama ya kabiri rero isumba izindi jya wumva uhita upfuka amatwi ujya uvuga uziga ubundi nicyo nshatse kukubwira ase bose reka mbibarize uriya twasanze ku rugi si umuzamu w'uru rugo yego kubera mwese bose reba ubukaka bwawe n'ubushongore bwawe n'uburyo uri bwugare gute ujya kuvoma ufite umuzamu hariya uriya rero ni umuzamu yego ariko ashinzwe ibintu bibiri hano urumva icyambere ashinzwe ashinzwe kurinda yuko nta magambo arenga hano muri runo rugo nyine urumva ikindi cya kabiri nyine ni umuzamu nk'uko wabivuze hano si ubundi bundi cyagera kuvuga gutyo ntabwo ntabyizi rero ndetse najyaga kwivomera ari uko adahari nyine ariko bose ntarebe wewe ntugire shida njyewe nirwana muri gere primeri nahitire urumva nahitire twebwe ikintu cya mbere badutoje kiruta ibindi ni ukugira ibanga ibyo bizatuma uramba hano rero ibanga ndarifite weho ibyo bizatuma uramba hano ariko ubundi bose ni uko nyine ari iki gifu cyatumye mviriya nkaze naho ubundi bose nagakwiye kwisubira mu rugo rwose ubundi si wanyu ntihehesha Сука, мы не можем разжижить, только как камни.